Nitwa Paul Rutikanga mfatanyije n'itsinda rigari kugira ngo amakuru abagereho gatanu kuri gatanu mu izina ry'abo bose reka nongere mbahe ikaze babwira ko abakristu hirya no hino mu gihugu bizije umunsi mukuru wa Pasika aho bavuga ko kwizera kwabo gushingiye ku kuba Yesu cyangwa Yesu yarapfuye akazuka ibindi turabigezweho na kwizera John Patrick wadukusanyirije uko byari byifashe hirya no hino mu gihugu Hirya no hino mu gihugu abayoboke b'amadini n'amatorero bemera Yesu cyangwa Yesu bizihije umunsi mukuru wa Pasika bitabira ku bwinshi kujya kuri za kiliziya n'insengero ku buryo hari naho wasangaga abakristo basengera hanze kuko imbere insengero zuzuye indirimbo zo guhimbaza ibisingizo n'inyigisho ziganisha kuri uyu munsi nibyo byaranze uyu munsi uyu munsi ni umunsi ukomeye kukitwa umukristo wese ahava akagera kubera ko ni umunsi tuba tuwizihiza tuvuga ngo Kristo yarazutse yataza kuzuka ntago nk'itorero tuba turiho kuko ibyiringiro byacu biri mu kuzuka kwa Kristo urumva rero ni umuntu ukomeye Kristo ni umuntu udasanzwe Pasika y'uyu munsi ni umunezero kuri twebwe izuka rye rero twijije uyu munsi niryo rituganisha mu munezero turi mubona n'itorero muri rusange adupfiriye igihe kiza kugera munsi wa gatatu arazuka kugira ngo natwe ba Kristo tugire ibyiringiro by'uko Kristo yadupfiriye kandi akazukira muri twe kugira ngo tubone ubugingo uyu munsi tuza nk'abantu baje mu birori kubera ko tuba twibuka neza icyo Yesu yakoze ibyo bigatuma tuza mu nzu y'Imana tunezerewe tuwizihiza kandi bituvuye ku mutima Pasiteri mu itorero Betisida Holy Church uri kinka Mariko Dine avuga ko uyu munsi usobanuye intsinzi ku bakristo ubundi uyu ni umunsi ukomeye twebwe nk'abakristo twizihiza kuko ni insinzi yacu muri we muri Kristo niho tubonera gakiza muri Kristo niho dukirira imivumo muri Kristo niho dukirira indwara kandi mu maraso ye niho twezerezwa ni umunsi kandi urangwa no gutanga isakramentu rya batisimu no kujya kwigaburo ryera wari umunezero ku bakristo babatirishije abana babo kuri uyu munsi mukuru Padiri mukuru wa Katedrale Saint Michel Consolateur Inosa arasobanura uko umukristo abakwiye kwitwara umukristo abagomba kwitwara nka Yesu Kristo iyi si turimo irimo amagorwa menshi irimo ibishuko byinshi irimo ibigusha byinshi ariko Kristo yarabinaniye ati mbahaye urugero kugera ku giti cy'umusaraba ku rupfu rw'iteka yaragerageje ariko aratsinda azuka rero avuga ati nimugira amahoro ntimukuka umutima nimundebereho ningenzira kuri n'ubugingo unyemera agiye kuzabana nanjye kugira ngo hagere rero nuko aca mu nzira naciyemo akongera kwemera kuba umwana w'Imana koko Kuri uyu munsi mukuru wa Pasika ubutumwa bwatanzwe bwibanze ku kugira urukundo kubabarira n'ubwerekeye isa na mitima kuko ibyo byose Yesu yabinyuzemo kugeza atsinze urupfu kwizera John Patrick Televiziyo Rwanda Kigali Niturahindura ingingo turacyavuga ku makuru ajyanye n'uyu munsi mukuru wa Pasika Abihaye Imana basanga ubusobanuro bwa Pasika bushobora gufasha abantu bafite ibikomere bikomoka kuri Jenoside yakorewe Abatutsi. Ibi bikaba bikubiye mu kiganiro mugenzi wacu kwizera John Patrick yagiranye n'umuyobozi w'itorero Anglikane ry'u Rwanda Archbishop Dr. Rambanda maze atangira asobanura uburyo abakristo biziza Pasika muri iki gihe. Iyo ndeba ku ruhande rwanjye nkareba mu gihugu cyacu cy'u Rwanda nkareba ndetse uhereye mu cyumweru twita icyumweru cyera nkareba ku munsi wa gatanu wera nkareba n'uyu munsi ndabona mu gihugu cyacu cy'u Rwanda ndetse no ku isi yose abakristo bitabira cyane kandi bizihiza Pasika uko bikwiye nibyo hariho abayizihiza bumva banasobanukiwe ikivuga hariho n'abayizihiza ko ariko mu buryo bw'igisobanuro kimbitse yenda bitaza neza ariko kugeza uyu munsi iyo ndebye kuva muri iki cyumweru kera iyo ndebye ndetse guhera mu gisibo cyazanaga ku cyumweru kera ukageza uyu munsi ndumva shima Imana kandi ndabona abayizihiza uko bikwiye niyo urebye hanze y'u Rwanda no mu bindi bihugu
urabona yuko Pasika yitabirwa neza n'umunsi mukuru abantu benshi bashaka kwizihiza no kwibuka. Iyi Pasika yagira uruhare mu gukiza ibikomere by'abantu bakomerekejwe na Jenoside yakorewe Abatutsi. Hari ikintu kinini cyane mbona Pasika yatwigisha. Pasika iyo twibuka iki cyumweru tukibuka imibabaro ya Yesu, tukibuka ukubambwa kwe, tukibuka uguhambwa kwe, ni igihe gikomeye, ni igihe cy'abakristo ndetse n'abigishwa ba Yesu Kristo ubwabo baciye mu gihe gikomeye cyo kwiheba. Iyo urebye Jenoside yakorewe Abatutsi, nayo ni ikintu cyadushyize mu mwijima w'icuraburindi. Muri uwo mwijima w'icuraburindi hari ibikomere, habaye ibikomere. Ariko noneho turashima Imana ko habaye intsinzi. Habaye intsinzi. Turashima Imana yabahagaritse Jenoside, kuko iyo ntsinzi yahagaritse Jenoside yongera kuduha ubuzima, yongera kuduha guseka, yongera kuduha kunezerwa. Nubwo turi mu gihe cy'icyunamo, ntabwo twaheranwa n'icuraburindi, ntabwo twaheranwa n'icyunamo, ahubwo biduha ibyiringiro. Ni igihe cyo kwiyubaka. Kandi mu gihe cya Pasika, iyo tuvuye mu gihe cy'urupfu, hari umuntu wanditse aravuga ngo it is Friday but Sunday is coming. Niho kuvuga ngo Friday ryari icuraburindi, ngo ariko noneho Sunday is coming, no resurrection. Natwe rero insinzi y'u Rwanda iduha ikintu kinini cyane cyo gushimira Imana no kwishimira. Uku kwibuka naho twibuka ni nk'uko turiho twibuka ibihe bya Pasika, ni nk'uko turiho twibuka uwo mubabaro. Nawe rero ni igihe cyo kwiyubaka. No mu Bukristo ni igihe cyo kwiyubaka. Ni igihe cyo kwiyambura umwenda wa kera, tukambura umwenda mushya w'intsinzi ya Kristo. Kristo uyu wibukwa yafasha ate kunga amadini? Burya rero iyo twibye cyane cyane iyo urebye no ku butumwa bw'uyu munsi. Twavuze n'ubutumwa bushingiye ku Bikolosayi. Mu Bikolosayi ikintu cya mbere kinini cyane usanga Paul yashimiye abakristo b'Bikolosayi, yabashimiye ukwizera kwabo, abashimira urukundo rwabo, abashimira ibyiringiro bafite. Icyo rero ni ikintu kizana ubumwe, cyunga abakristo. Natwe rero Pasika yakatubereye ikintu cyiza cyo kugira ubuzima bushya, cyo kugira intsinzi nshya, cyo kwambara umubiri wa Kristo, kuko twapfanye nawe tuzukanwa nawe. Icyo rero kintu cyari kitukwiye kutuzanira kongera kutwunga n'Imana. Rero ubwo twiyunga n'Imana, ni nako n'Abanyarwanda bari bakwiye kwiyunga, tugashishaho kugira ubumwe, tukarushaho kugira ubumwe bwubaka imitima yacu, busana imitima yacu, bukanubaka n'igihugu cyacu. Duhindure ingingo, tubabwire ko umuvugizi wa Presidansi ya Repubulika Stephanie Nyombayire avuga ko ibihugu bya Jamaica ndetse na Barbados, Perezida wa Repubulika Paul Kagame amaze iminsi asura, bisangiye n'u Rwanda kuba bito mu buso ariko bikagira ibitekerezo bigari mu ruhando mpuzamahanga. Mu kiganiro kigufi yahaye RBA, umuvugizi wa Presidansi yagaragaje muri make umwihariko w'imibanire y'u Rwanda n'ibi bihugu. Perezida Kagame yagize urugendo nk'uko mwabivuze mu bihugu bya Jamaica na Barbados. Turabizi ko mu kwezi kwa gatandatu Perezida Kagame azakira inama ya CHOGM ihuza ibihugu byo muri Commonwealth, aho u Rwanda na Jamaica na Barbados bahuriye. Amahirwe rero ari muri ibyo bihugu byombi ni uko byombi ari ibihugu bitoya, nk'uko u Rwanda ari igihugu gitoya ariko bifite ibitekerezo bigira impact ku isi hose. Muri Jamaica, u Rwanda abayobozi b'u Rwanda n'abayobozi ba Jamaica bavuganye ku bintu dushobora gukorana nk'ibihugu byombi. Abantu bose barabizi ko muri Jamaica ibyerekeranye na sports bizwi cyane kandi bikorwa neza cyane. Bavuganye ukuntu u Rwanda rushobora kwigira kuri experience ya Jamaica, banavuganye no kuri tourism, ukuntu bashaka gukorana mu byerekeranye ukuntu igihugu gishobora gutera imbere gishingiye kuri tourism. Banavuganye ku bintu byo guhahirana ko hagati ya Jamaica n'u Rwanda iby'ubuhahirane ntabwo birakomera cyane, ariko dufite AFCFTA no bahuye mu muryango wa CARICOM. Ni gute u Rwanda na Jamaica rushobora gukorana? Byombi ari ibihugu bifite access. U Rwanda ari hagati ya Afurika, ifite access kuri Afurika yose, na Jamaica ifite access kuri Caribbean yose. Ni gute ibyo bihugu byombi bishobora gukorana? Hagati ya Perezida Kagame na Prime Minister Holness naho basanze bafite imitekerezo imwe ku bintu byinshi byerekeranye n'ukuntu dushobora gukorana
hagati ya Afrika na Caribbean. Kuno bakiriye Perezida Kagame muri Parliament byerekana ko ibyinshi mu byo u Rwanda rugerageza kugeraho n'ibyo u Rwanda rwagezeho abantu muri Jamaica barabizi barabyumva nabo barashaka kubyigiraho. Duhereye ku kuntu u Rwanda rwabashije kwiyunga, ukuntu u Rwanda rwabashije kwigira ku mateka n'ukuntu u Rwanda rwabashije gutera imbere ruvuye aho twari turi imyaka 28 ishize. Muri Barbados, Perezida Kagame yahuye na Prime Minister nawe Mia Motley, aho babashije kuvugana ku byo Barbados n'icyo u Rwanda ashobora gukorana na Barbados. Bavuganye cyane cyane ku kintu cya biotechnology, aho u Rwanda ruzatangira gukora uruganda rwo gukora vaccine, na Barbados nayo iri interested kugira ngo nayo itangire gukora ibyo bya vaccine. Abantu benshi barabizi ibyo ibiganiro Mia Motley yagiye agira ku isi hose n'ibyo atekereza kukuntu ibihugu bitoya n'ubwo byaba ari bitoya bishobora kuvuga abantu bakumva ibitekerezo byayo kuko akenshi bifite uburemere na impact kukuntu isi ishobora kwigira ku bihugu bitoya. Namakuru ya televiziyo Rwanda mukomeje gukurikira. Imibare y'urwego rw'igihugu rw'iterambere igaragaza ko agaciro k'ibicuruzwa na serivisi u Rwanda rwohereje mu mahanga kazamutseho 9.4% mwaka wa 2021 ugereranyije na 2020. Serivisi ubwayo ikaba yarazamutse ku kigero cya 11% nk'uko tubibwirwa na Fisto Felix Habineza. Murenzi Emmanuel n'urubyiruko akaba arashoye imari mu guhanga imideri. Ubu yohereza imyenda adoda mu bihugu bya Ghana na Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'ahandi. Aya marembo yayafunguriwe na Youth Connect. Mu gihe gishize ntabwo ari kera cyane nagiye muri Ghana muri Youth Connect, nshobora no gucuruza cyane navuga none ahubwo mbona bimfunguriye amaso yo kuba nakora ibirenzeho nibwo natangiye exporting ahandi henshi hatandukanye. Aho abanyapolitike baciye inzira, abikorera barayigenda bakanayihindura umuhanda mugari. Nyuma y'imikoranire myiza ibihugu by'u Rwanda na Congo Brazzaville mu by'ubukungu, ubu Rwantaba na Vena akorera ubucuruzi n'ubuhinzi mu bihugu bya Congo Brazzaville na Gabo. We na Murenzi Emmanuel bahamya ko Leta itanga ibishoboka byose ngo abikorera bagukire hirya no hino ku isi. Ibi ngibi mbifata nk'umubyeyi ushakira umwana w'ishuri ryiza, kamushakira ahantu heza hari abarimu beza bamuhereza ubumenyi bukenewe. Niba umukuru w'igihugu ajya muri biriya bihugu byose, ni uburyo bwo kudukuretingira cyangwa se kudushakira inzira kugira ngo ubwacu nk'abanyarwanda twiteze imbere, tunateze imbere igihugu cyacu. Ejo bundi yagiye Brazzaville, yavuye ngira ngo basinyanye amasezerano y'ubutaka baduhaye ndanahazi. Ni heza cyane nk'abantu bazi iby'ubuhinzi, nanjye ndabukorera iyi hariya. Ni heza cyane ku buryo ntabona uko nakubwira, ni ubutaka bwiza cyane. Ikindi hari ni kubijyanye n'ubworozi, ni ahantu heza cyane. Ubwo rero yose ni amahirwe. Urugaga rw'abikorera ruvuga ko amasezerano y'imikoranire mu by'ubukungu u Rwanda rusinyana n'amahanga kenshi ari amahirwe adasanzwe, kuko atinyura abikorera akabafungura amaso ndetse akabavumburira amatsiko y'isoko rishya. Kenshi uko ubuyobozi bw'igihugu bwagiye bugirana amasezerano businyana ibihugu, uko bagiye basura abantu byagiye bifungura imiryango, ariko icyo iyo bavuze imiryango kuri twebwe si ikindi, ni ugutinyura abantu. Cya mbere icyo ni ukumva yuko turashoboye nk'abanyarwanda. Iyo ubonye abayobozi b'igihugu bafunguye amarembo, ni ukuva ko nawe harani nko kugutumira. Mu rugendo rwo kwagukira hanze y'igihugu kw'abikorera bantu mu Rwanda, bagirwa inama yo gukorera hamwe, kuko henshi ku masoko mashya bisaba igishoro kinini. Mu ngendo akorera hanze y'igihugu, Perezida wa Repubulika Paul Kagame aharura inzira y'imikoranire mu iterambere ry'ubukungu hagati y'u Rwanda n'ibyo bihugu. We are going to be finding concrete ways to deepen the cooperation between our two countries. Tugiye gushakisha inzira zihamye zatuma dutera imbere hagati y'ibihugu byacu, kandi twishimiye kwakira Minisitiri w'Intebe mu nama ya Commonwealth iteganyijwe mu Rwanda muri Kamena uyu mwaka. Ikindi kandi hagendewe ku buyobozi bwawe Minisitiri w'Intebe, Barbados imaze gukora byinshi ku ruhando mpuzamahanga. Uruhare rwawe mu nama ya COP 26 ku mihindagurikire y'ikirere, reka twubakire ku ngamba zavuye mu nama ya Afurika na Karayibe yabaye muri Nzeri umwaka ushize, kugira ngo duteze imbere ingamba z'iterambere ry'ibihugu byacu.
Imibare y'urwego rw'igihugu rw'iterambere igaragaza ko agaciro k'ibicuruzwa na serivisi u Rwanda rwohereza mu mahanga kazamutse 9.4% mu mwaka 2021 ugereranyije n'umwaka 2020. Serivisi ubwayo ikaba yarazamutse ku kigero cya 11%. Fiston Felix Abineza, I Kigali. Abaturage bashimira leta ukugenda yubaka ibikorwa remezo hirya no hino bibafasha kuruhuka ndetse bakavuga ko binatanga ishusho nziza kurushaho yaho batuye. Mugenzi wacu Jean Paul Maniraho yatembere hirya no hino adutegurira inkuru ikurikira. Mu makarisi yatandukanye mu mujyi wa Kigali ababyeyi abana n'urubyiruko batembereye ahantu bahisemo ngo bibafashe gusoza ibiruhuko by'abanyeshuri baniziza umunsi mukuru wa Pasika ku bakristu. Bavaho kuganira no kuruhukira hanze yaho batuye byabashimishije. Twakinye, twirukanse, turarya, turanywa, tukaba twarangije tukajyana mu rugo. Ndashimira Yesu. Bigufasha kugira inshuti bikanakongera no kumenya n'ururimi nyine. Ukamenya n'ibindi bintu mubimenye nkanga. Ni umunsi w'ibyishimo, ni umunsi wa nyuma bavuye muri vacances. Byaba byiza ko abana nayita bye bye vacances. Byabaye byiza ko tubazana nge n'umufasha wanje kugira ngo baze kwishima babone uko bazatangira amasomo ntacyo ababyeyi bababuranye. Atwe biradushimisha buri byishimo by'umwana nibyo by'umubyeyi. Akinye niyo ngewe naba ntameze neza nkabona yishimye nange biranshimisha. Abategura imyidagaduro bavuga ko bashimira Imana na leta yabafashije mu guhashyoroshya COVID-19 bituma abantu bongera kwidagadura kandi abashoye imari mu myidagaduro nabo bakongera kubona inyungu. Turakora nk'abarwemeza mirimo tugasora mu gihugu. Ikindi nuko bitwaza ubwenge bw'abana b'abanyarwanda bibakura mu kwitekerezaho no kwigunga no n'abana bajya muri peer groups zitandukanye, so bigatuma umwana w'umunyarwanda ejo ari umwana udasanzwe ujya kuri marketplace ugasanga arakompitinga. Bigaragara ko muri East Africa u Rwanda ari rwo rushobora kuba rwarakoze ibisabwa kugira ngo ruhashe icyorezo. Turimo turamwenyura uko byari bihe bigoye kandi bidasanzwe. Nta kuntu rero wakongera kwinjira mu bihe byiza nk'ibyo ntabwo twarabitekerezaga vraiment, ariko turashimira leta y'u Rwanda ko yagize uruhare mu kugira ngo byibura twongere tugaruke mu bihe byiza. Minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu Gatabazi Jean-Marie Vianney avuga ko muri gahunda leta ishyize imbere harimo n'imyidagaduro kubera ko kubaho byishimye ari uburenganzira bwabo bikaba n'inshingano za leta. Aho nabwira ukuri mu ngo zifite ibyishimo bukagazaba n'abantu mwabuce niyo mudafite ibyo kubana haje mukababwira mukaganira mukagira umwanya wo kwicara bakababwira ibyo babona, ibyo batekereza, ibyo bifuza. Nibwo tuzubaka umuryango uhamye. Ntabwo umuryango ugomba kubaka uyu munsi gusezerana mube bize mu kazi. Akazi ni kenshi, natwe dufite kenshi ko tubona amasaha 28 asigaye ari makeya, ariko amasaha 28 nubwo yabaye makeya tugomba kubona kama ari umuryango, tugomba kubona kama ari abana, tugomba kubona kama ari umugore cyangwa umugabo. Jean Paul Maniraho, Umujyi wa Kigali. Komereza makuru wajyanye n'ubuzima aho bamwe bafite ikibazo cyo kutavura kw'amaraso bigatuma iyo bagize ikibazo cyo gukomereka bava amaraso menshi. Aba barishimira uburyo leta yabegereje serivisi y'ubwo buvuzi ubusanzwe baboneraga mu gihugu cy'Ubufaransa cyangwa muri Afurika y'Epfo ku kiguzi kiri hejuru cyane ugereranyije n'ubushobozi bwabo. Bosco Kwizera na Joseph Mushimire barakomeza. Ndava cyane abaganga bariruka barahunga. Uwoni ya mwosi nsengi yumva ufiti chivazo chingwara ituwa hemofolia ya kutavura kwa maraso kuburyo iyo akomeretse amaraso avira imbere mu mubiri cyangwa akanavira hanze y'umubiri ariko amaraso akakomeza kuva ubudahagarara. Ngo ni indwara yatinze kumenyekana kwa muganga ko ikizamini cyoherezwaga mu Faransa cyangwa muri Afurika y'Epfo, ndetse nawe ayimenyeye kuvurwa ngo ntibyari byoroshye kuko umuti yaterwaga bawutumizaga ku mafaranga ari hejuru ya miliyoni 1.5. Ni ikibazo asangiye na Prince Ngabo. Aho ukuntu ikintu kigukubitaho nk'aha mu nyama si ngombwa no mu ngingo, ikintu kigukubitaho mu nyama ukabyimbirwa. Ya ukabyimbirwa hakarekamo amaraso, bajye babibureba ababyeyi, harekamo amaraso hakirabura
icyo gihe rero ikintu gikurikiraho no buribwe uburibwe budasanzwe njyanaribwaga cyane gusinzira namwe murabyumva no kurya byarananiraga mwaribwa arabibonye ariko icyo gihe nta miti yabagaho nta miti yabaga mu Rwanda yari ihari ariko itari mu Rwanda kandi ihenze cyane kujya kuyigura nka nkinite nk'igihumbi wasanga zigura miliyoni ebyiri z'amanyarwanda kandi ukuntu ngana ubu ngubu njye mfata ibihumbi bibiri magana atatu ibaze rero gutanga miliyoni enye zirenga uri bwitere rimwe gusa inshuro imwe birahenda cyane icyo gihe rero nta nubwo byari bizwi cyane baduteraga ibintu by'amaraso byo kudufasha kugira ngo adakama ariko tukaba mu bitaro igihe kinini umuganga w'indwara z'amaraso mu bitaro bya Kigali yashika Dr. Uwizeyimana Gilbert avuga ko umuntu umwe mu bantu ibihumbi bitanu mu Rwanda afite iyi ndwara yiganje cyane ku bagabo kurenza abagore uyu muganga yemeza ko ari uburwayi bushobora gutera ubumuga uyirwaye ndetse akaba yanabura ubuzima bwe ubukana rero bugenda biterwa n'izo facteri umubare afite tugira ubwoko butatu iyo afite facteri munsi ya rimwe ku ijana buba bukabije cyane ku buryo ava amaraso nta n'ikimukomerekeje cyane cyane mu ngingo mu mavi mu nkokora iyo rero bitavuwe bishobora kumuviramo ubumuga noneho rero ashobora no kuva amaraso n'ahandi yakomeretse none hava bikabije bikaba byanamuviramo kwitaba Imana ariko twadushimira leta yacu kubera ko kugeza ubu ngubu ubuvuzi burahari fakitere turazibona bakazibona ku buntu nubwo rimwe na rimwe ari igihe zibura ariko kugeza ubu ngubu twavuga ko zirahari bakazibona hanyuma n'uburyo bwo kumenya ko umuntu ayifite burahari imashini zibipima bikagaragaza ko umuntu afite iyo hemofiliya yaba A cyangwa B ikanamumenyesha uburemere bw'iyo afite nabwo burahari Visi Perezida w'ishyirahamwe ry'abarwayi ba hemofiliya Murinda Byuma Sylvestre avuga ko bitewe no kwishyira hamwe bakoze ubuvugizi babona ubufasha bw'imiti n'imashini iyipima guhera muri 2020 ku buryo bitagisaba kohereza ipimo mu Faransa ndetse no kugura imiti bihenze tuza kubona Novo Nordisk Hemophilia Foundation iduha imashini yitwa Automated Coagulation Factor iteretse kuri CHK ituma noneho abarwayi batongera gukenera kohereza ibizami mu Faransa no muri Afurika y'Epfo. Kongera by'umwihariko tubona World Federation of Hemophilia cyangwa se Federation Mondiale de l'Hemophilie. Ni nabo noneho baje kudukemurira ikibazo cy'imiti cyari kimaze igihe kirekire cyarabaye ingorabahizi. Kuri munsi mpuzamahanga w'ubukangurambaga ku kurwanya no kwirinda indwara ya hemophilia, umuryango Rwanda Fraternity Against Hemophilia uvuga ko bafite abagera kuri 50 bazwiho uburwayi. Ku rwego rw'isi muri 2019 habarugaga basaga miliyoni imwe n'ibihumbi magana abiri bari bafite iyi ndwara kwizera Bosco mu mujyi wa Kigali turacyari mu minsi ijana yo kwibuka ku nshuro ya 28 Jenoside yakorewe Abatutsi bamwe mu barokotse iyi Jenoside baravuga ko guhuza inzibutso hagamijwe kurushaho kuzibungabunga ndetse no kubungabunga amateka ya Jenoside ari ikintu cy'ingenzi kandi cyane ni mu gihe ubu iyi gahunda ikirimo kunozwa nko tubikurikira mu nkuru ya Fisto Felix Habineza data na mama na nyogokuru henshi muhiciwe Abatutsi mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi igihagarikwa hagiye hashyirwa urwibutso gusa mu minsi ishize hagiye havugwa izangirika kuzitaho n'ibikorwa ku kigero gikwiye hagamijwe gukomeza kwita ku nzibutso no gusigasira amateka leta yiyemeje kuzihuza gahunda ishimwa cyane na bamwe mu barokotse Jenoside yakorewe Abatutsi bafite ababo baruhukiye muri izi nzibutso ugasanga hari ukuntu wenda rumwe rwagiye rugira nk'ibibazo ntirubashe guhita rutunganywa nibaza ko rero nizihuzwa gutyo kubikurikirana no kubihuza bizaba byoroshye kandi bikajya bikarwa na vuba ku gihe nyacyo ikintu n'uru nguru ni leta yarwubatse n'izindi zizubakwa ni leta izazubaka ni ukuvuga rero ko kuzihuza abantu zizarushaho kuba nziza cyane ko bifasha babandi yaba bari mu byaro cyangwa bari mu mijyi guhura ahantu hamwe
nabo akenshi ari nigiye banahura bakaganira bakavuga ati katwigire ku mateka twubake ejo hazaza. Guhuza inzibutso kandi zigashyirwaho ibikorwa remezo byakwigisha urubyiruko amateka nyayo y'igihugu ni gahunda ishimwa cyane na rumwe mu rubyiruko rwavutse nyuma ya Jenoside. Ko izindi nzibutso ho ugenda usanga ari ahantu hashyinguye gusa ntago ubona ibikoresho bagiye bakoresha, urebe amavideo, usome, wumve ibyagiye bibera muri ako gace runaka. Nifuza ko inzibutso zindi nazo zakora icyo kintu cyo kuzana video, kuzana ibintu byagiye bihaba ukareba, ese tukareba ibitabo ugasoma ukareba, ese agace runaka kagiye kabamo ibiki, kuko urubyiruko rw'iki gihe dushishikazwa no kureba ibyabaye kugira ngo twige twanarebye ibyabaye. Yego, turabyifuza kubera ko ni bumwe mu buryo bwo kugira ngo urubyiruko tumenye amateka, kuko muri ino minsi ubona ko urubyiruko harimo abatazi amateka, rimwe na rimwe bagashukwa ugasanga harimo abapfobya bituye no kutamenya amateka. Ubuyobozi bw'uturere nibwo bufite inshingano zo gukora inyigo zashyirwa izi nzibutso zahujwe, gusa kuri ubu ngo akomeje gushakishwa imibiri itaraboneka, ndetse n'ibiganiro hagati y'ubuyobozi n'abarokotse Jenoside ngo iyi gahunda igerweho babigizemo uruhare runini. Kugira ngo dukore igikorwa n'abazaza nyuma y'imyaka 100 n'indirenga bazagisanga, rero turateganya kuhuza inzibutso. Rero turasaba abantu bose badufashe, bafashe igihugu muri rusange, bafashe abanyarwanda baba bazi aho abantu baguye, tubashe gushyingura abantu bacu. Umuryango uharanira inyungu z'abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi ibuka nawo ugaragaza ko hari inyungu nyinshi mu guhuza inzibutso, kandi ko abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi biteguye gukorana n'inzego z'ubuyobozi bwite bwa leta mu ishyirwa mu bikorwa by'iyi gahunda. Kuzihuza rero ni ibintu bifite inyungu ku gihugu no ku warokotse Jenoside yakorewe Abatutsi by'umwihariko. Inyungu ya mbere ni uko ni amateka abantu bakwiye guhuriza hamwe, bagahuza imbaraga, bakayabungabunga bafatanije igihe amateka yabo yahurijwe hamwe, abantu bagafatanya kwita ku rwibutso, urwibutso rugashyirwamo ibyangombwa byose bikenerwa ku rwibutso. Ni ikintu gifite inyungu kuri twebwe twese nk'abarokotse Jenoside. Minisitiri w'Ubumwe bw'Abanyarwanda n'Inshingano Mboneragihugu Dr. Jean Damascene Bizimana avuga ko iyi gahunda igamije kandi gufasha mu bihe byo kwibuka, kandi ko ubu uturere tugeze ku rwego rwiza mu ishyirwa mu bikorwa by'iyi gahunda. Inzibutso zujuje ibyangombwa ni ibihe? Ni ukuvuga ziri ahantu hateye neza, ahantu hanini hashobora kujya ubusitani, abantu baje kwibuka bakabona aho bicara. Uretse guhuza inzibutso kugira ngo zirusheho kwitabwaho kandi hanashyirwe ibimenyetso n'amateka y'ubwicanyi bwakorewe mu gace runaka, leta yanatangiye inzira yo kwandikisha inzibutso enye ku rutonde rw'umurage w'isi rwa UNESCO. Fiston Felix Abineza, i Kigali. Abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi bo mu karere ka Nyaruguru baravuga ko bahangayikishijwe no kuba nyuma y'imyaka 28 hakiboneka imibiri hirya no hino itaratangiwe amakuru ku gihe ngo ishyingurwe mu cyubahiro. Ibi babigarutseho ubwo hibukwaga ku nshuro ya 28 Abatutsi biciwe mu cyahoze ari Sous-Prefegitura ya Munini, bari bahungiye nyuma bakaza kwicwa n'interahamwe, ko tubikurikira mu nkuru ya Calixte Kabiruka. Mbonigaba Anastase ni umwe rukumbi warokotse Jenoside mu Batutsi bari bahungiye ku biro byahoze bikorerwamo na Sous-Prefegitura ya Munini. Ni ibitero bagabweho n'interahamwe mu matariki ya 16, ariko icya simusiga bakigabweho tariki ya 17 mata mu 1994. Abaturage baha hakurya bamwe baza hano, abandi bagerageza gucika bajya Burundi, bageze ku mupaka barabagarura. Babagaruye babageza hariya haruguru mu isantere ku Munini. Abagore baza hano, abagabo bajya kubicira hariya haruguru, bamwe barabica abandi baracika bajya mu nkomero barica. Ndababona n'amagambo bavuga ndababona, barangiza aha hose gutya ubona mu rwibutso hari imirambo gusa, aha hakurya ubona hano barabahutu gusa, kereka abantu boko datakora bahatuye bahurira hano ku mugambi umwe wo kwica. Ubwo rero nta muntu waharuka turetse igihe ntawe. Igikorwa cyo kwibuka imbaga y'Abatutsi biciwe ha ku Munini cyajyanye no gushyingura mu cyubahiro imibiri 27 yabonetse ahantu hatandukanye.
Narcisse Bitoki nuhagarariye indi miryango yashyinguye mu cyubahiro ababo yavuze ko bibabaje cyane kubona hari imibiri ikiboneka itaratangiwe amakuru bigaragaza ko hari abakinangiye imitima ku gutanga amakuru y'ahakiri imibiri. Yabonetse aho ibikorwa by'amajyambere. Undi yabonetse kubera ko imvura yagiye igwa igihe n'abanyaho butaka aza kuboneka kandi twari twaramushatse batereka hatariho batwereka hatariho ejo ubundi baramuneze kubera ko ubutaka bugize gute bumaze kugenda bushiraho ko hari hakekaga ariko twagenda bakatwereka hatariho ku buryo twakoze n'umuganda w'umudugudu. Perezida wa Ibuka mu karere ka Nyaruguru Muhizi Berthe yavuze ko uretse n'aha ku Munini mu karere ka Nyaruguru hose hakigaragara imibiri y'abatutsi bishwe igenda ikurwa hakorerwa ibikorwa remezo. Ibi ngo bikuma mu nkokora inzira y'ubumwe n'ubwiyunge abarokotse bifuza muri rusange. Ntabwo ari mu murenge wa Munini gusa, ni ikibazo kiri mu karere kacu ka Nyaruguru. Twebwe tuzakomeza bizakomeza kutubaho muri aka karere kuko imyaka 2028 yose ishize imibiri duherekeza buri gihe iboneka n'ubundi ari ukubera ibikorwa remezo, amaterasi, imiyoboro y'amazi. Twebwe rero n'ubundi ntabwo tuzi ko bizakomeza kubaho ku ibikorwa bigenda bigera mu mirenge myinshi. Nubundi tuzakomeza kuyibona byo turabyiteguye. Urumva nyine iyo umuntu atarabona umuntu we ngo amuherekeze mu cyubahiro ntabwo burya abo yari yabohoka neza. Iki kibazo kandi kinahangayikishije abayobozi b'akarere nk'uko bisobanurwa na Perezidante wa Njyanama y'akarere ka Nyaruguru Madamu Ingabire Veneranda. Ni ikibazo kinakomeye cyane kurutwa twe ko tugitekereza. Kuba umuntu amaze imyaka 2028 atarashyingura abantu be ni ikintu gituma atabasha kuruhuka ku mutima kandi utaruhutse ku mutima nta n'ikindi ubasha gukora. Ingamba rero ni ugukorana n'abaturage, ni ugukorana n'abaturanyi, ni ugukorana n'abari bahari, ni ugukorana n'inzego za leta z'ubuyobozi bagashishikariza abantu bazaho imibiri iri bakavuga. Muhongayire Christine umudepite mu nteko ishingamategeko yavuze ko umuntu uhisha abizi ahakiri imibiri y'abatutsi bishwe afatwa nk'ugifite ingengabitekerezo ya genocide. Bijya birabarwa mu cyaha cy'ingengabitekerezo ya genocide kuko mu by'ukuri iyo umuntu hari kutahagaragaza hari igihe biterwa n'ibintu byinshi ariko mu by'ukuri yakwiye kuhagaragaza yashaka akahavuga yanditse n'urupapuro abantu babimenya. Abatutsi bari bahungiye ku cyahoze ari Sous-Prefegitura ya Munini bari baturutse mu byahoze ari amakomine ya Kivu, Bubuga, Rwamiko ndetse na Shiri. Kugeza ubu imibiri 27 yabonetse yashyinguwe mu cyubahiro mu rwibutso rwa Munini aho yaje isanga indi saga 13,000 isanzwe iruruhukiyemo. Calixte Kabiruka, Televiziyo y'u Rwanda mu karere ka Nyaruguru. Tuvuye mu karere ka Nyaruguru twerekeza mu karere ka Kayonza. Ubuyobozi bw'umuryango Ibuka muri aka karere bushima byimaze ingabo za RPF inkotanyi zahagaritse genocide ndetse zigatuma hongera kubaho ubuzima mu gihe abicanyi bari bafite umugambi wo kurimbura Abatutsi. John Bicamaka arakomeza. Kabarisa Jean Bosco ni umwe muri bake barokoke iruramira mu karere ka Kayonza. Aha arerekana igiti interahamwe zicazagaho Abatutsi zibarundanyije mbere yo kubica zikabajugunya mu byobo no mu cyuzi cya Ruramira. Ni ibikorwa agereranya n'ubunyamaswa. Hepfo hari icyobo, icyobo batagamo abantu. Abo bantu bose bamwurire n'abandi bose bagendaga babona bagenda babona ibice bitandukanye cyangwa se bapfuye ahantu hatandukanye bajyaga kubatanga. Ariko abandi bakabata mu matuwarete ingo zabo aho bari batuye, abandi bakabata mu cyuzi cya Romero cyangwa se cyahoze ari baraje ya Nkambana na Gikaya. Kabarisa we na muja wa Yezu Saverine nawe warokokeye genocide yakorewe Abatutsi aho iruramira bashima ubutwari bw'ingabo zari za FPR inkotanyi zabagaruriye ubuzima. Umuntu uwo ari we wese wacitse ku icumu n'uwo ushobora kumubaza ngo se ibino bintu uko byahindutse, ese ubuzima ko bwongeye kuba bwiza abantu bagatekereza neza, mbega bose byabarenga. Ariko icyo bahurizaho bose ni ugushima ingabo zari za FPR inkotanyi ndetse na guverinoma yakomeje kugenda yegeranya abantu. Ubu nk'uko ukabona ko abantu bose bafite icyizere, ibirebye by'abantu ku maso yabo ubona bakeye, abari bato bajya amashuri bariga kandi bose bakomeje urugamba rwo kubaka igihugu nk'abandi banyarwanda bose bariyubatse. Ni ubutwari bukomeye ku buryo abantu bagendaga basimbuka imirambo ya bene wabo bagaca mu mirenge aho bavuka n'aho basize, bagasimbuka umubyeyi we, bagasimbuka abana babo, ariko bakihutira kurokora abanyarwanda muri rusange batitaye kuvuga ngo twebwe nitugera hariya tuzihorera. Mu by'ukuri ubutwari bwabo bugaragarira aho ngaho, kuba bari bafite ubushobozi bukomeye ariko baza
kubera ugukunda igihugu kubera amahame yabo bari baje biyemeje bakurokora abanyarwanda bose ntibagira ikintu na kimwe bakora kibi kigaragariza yuko nabo bagiye kwihorera ukuri umuryango uharanira inyungu z'abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi mu karere ka Kayonza Ndindabahizi Didas ashima uburyo ingabo sari za FPR inkotanyi zagaruriye ubuzima abakorerwaga Jenoside gushimira inkotanyi wari umugaba wazo wakwari perezida wa Repubulika kubera ko badusubije ubuzima izo nterahamwe mumva zari zigize ishyano ku misozi nibo bazitwamuriyeho tubara iminsi kongera kuvuga ururimi rwo kubaho kongera kubona imusozi ibitekerezo n'amaso tuyakura ku rupfu senateri Bideri John Bonds yavuze ko ubutabera bugomba gukomeza kwimakazwa mu kurwanya abagikwirakwiza ingengabitekerezo ya Jenoside n'abayihakana kandi amateka y'u Rwanda akamenyekana mu guhangana n'abayagoreka nkana bimwe rero bikwiriye gukomeza gukorwa harimo gukurikirana mu nkiko zo mu Rwanda n'izo mu mahanga abagifite iyo ngengabitekerezo bakagezwa imbere y'ubutabera hari no kuvuguruza ibyandikwa cyangwa bikavugwa n'abagoreka amateka birengagiza ukuri kw'amateka n'uruhare rwabo bagize ibi ni ibintu twese tugomba kugira mu ruhare tugafatanya muri uru rwibutso rwa Jenoside rwa Ruramira rusanzwe rushyinguyemo abagera ku 280 bishwe muri Jenoside yakorewe Abatutsi hanashyinguwe nanone imibiri y'abishwe muri Jenoside yakorewe Abatutsi batandatu babonetse mu cyuzi cyangwa muri baraje ya Ruramira ahasanzwe harakuwemo imibiri y'abasaga 500 biciwe muri iyo baraje John Bicompaka Televiziyo Rwanda ikayonza Naha tuyasoreje reka tubashimire kandi cyane mwese twabanye tubifurize gukomeza kugubwa neza na gahunda zitandukanye televiziyo Rwanda ikomeje kubagezaho Pasika yanyu izere ko yagenze neza turacyakomeza kubifuriza ko yarushaho kugenda neza mu isoza neza birumvikana nyuma rero ku munsi wejo kwa mbere no munsi tuzadutangira icyumweru birumvikana muzagira icyumweru cyiza ibihe byiza kuri mwese